Mbese Imana yadutumye kubaka inyubako cyangwa yadutumye abantu. Turi mu bihe bikomeye bituma dutekereza ku murimo Yesu yakoze. Nta mushumba, nta mwarimu, nta muvugabutumwa, nta ntumwa, nta muhanuzi igomba gukora umurimo bitandukanye n'uko Yesu yadutegetse muri Matayo 28:16 kugeza kuri 20. Yaravuze ngo duhindure abantu kuba abigishwa. Yesu ntiyubatse inyubako. Yesu ntiyubatse za katedra, ntiyubatse imitamenwa kugira ngo uyu munsi wa none ubukristo buba bwarakwiriye ku isi. Icyo Yesu yakoze, yahamagaye abigishwa 12, arangize kubahamagara arabatoza imyaka 3, abahindura abigishwa, arangije abaha umurimo wo guhindura amahanga yose kuba abigishwa. Uyu munsi wa none waba utewe stress no kuba nta nyubako ufite, nta byuma ufite, nta bantu benshi ufite, nta maturo, nta cacumi, nta baterankunga, ariko icyo ufite kirahagije. Ijambo rya mbere, ufite umwuka wera. Icya kabiri, ufite ubwiza bw'Imana muri wewe. Icya gatatu, ufite ijambo ry'Imana. Icya kane, ufite kidasanzwe, nuko umwami wawe afite ubutware bwo mu isi n'ubwo mu ijuru. Guhindura abantu kuba abigishwa ntibisaba inyubako, ntibisaba ibyuma, ntibisaba urupapuro, ntibisaba university, ntibisaba amashuri menshi. Icyo bigusaba gusa nuko nawe uhinduka umwigishwa wa Yesu, noneho nawe ukamenya guhindura abandi kuba abigishwa. Dufite uburyo twigisha abakozi b'Imana, dutoza abakozi b'Imana guhindura kuba abandi kuba abigishwa. Umuntu wamuhindura umwigisha umwe gusa mu mwaka wose, ukabukoza umurimo uruta kubwiriza abantu 300,000 bagakizwa umunsi umwe. Kubera ko uwo nguwo azaba afite ubushobozi nawe bwo guhindura abandi. Nimutangira mwembi mugakomeza, muzahindura isi. Imana ntiyadutumye inyubako. Nta munsi n'umwe Imana izakubaza ngo se wubatse inyubako ingana gute. Imana ntizakubaza ngo se wubatse inyubako zingahe. Izakubaza ngo ibwiriza rikuru, itegeko rikuru nagusigiye wararyubahirije, umubwiye ngo nta nyubako nari mfite, sinari mfite ibyangombwa. Azakubwira ngo se ba Petero inyubako bubatse ni izihe. Nubwo inyubako zikenewe, ntabwo mvuze ngo inyubako ntizikenewe, oya, sinavuze ko inyubako zidakenewe. Zirakenewe kugira ngo zidukingire izuba, zidukingire imfura igihe duteranye turi benshi, turimo duselebura twizihiza umwami wacu Yesu wazutse. Ariko ntabwo zisabwa ikenewe inyubako, ntihakenewe inyubako kugira ngo umuntu ahinduke umwigishwa. Kandi umuntu umwigishwa niyo ntego nyamukuru y'ubuzima. Nawe guhinduka umwigishwa niyo ntego nyamukuru y'ubuzima. Rero nagira ngo mbwire abashumba, stress z'inyubako dufite, stress z'ibyuma, stress z'amafaranga menshi, izo zose ziterwa n'imyumvire y'idini. Idini ryatwigishije za katedra, inyubako, ubuturo bw'Imana n'ibindi bintu byinshi, tugatekereza kuko ari rwo rusengero. Ariko urusengero nyakuri ni ubuzima bw'umuntu butuwemo n'Imana. Rero inyubako uyifite ni byiza, ugateranya abantu b'Imana ni byiza, ariko utayifite ntibyakubuza guhindura umuntu kuba umwigishwa. Kuko umuntu kumuhindura umwigishwa wamuhindurira no mu nzu muri salo yawe umwe cyangwa babiri. Kandi uhinduye umwe gusa ku mwaka umwe, buri mwaka wose ugahindura umwe, n'abajya wigishije nabo bagahindura umwe mu myaka yabo 50, isi yahinduka. Impamvu isi itayihinduka nuko twagiye mu buryo bw'amadini bwa addition, bwo kubwiriza abantu ariko badashobora guhindura abandi.
ndagira ngo ubwire inkuru yabaye hano mu Rwanda nayibwiwe n'umuntu wayibayemo. Nuko hari umuryango waje wivuga butumwa wo kubwiriza ubutumwa. Abantu batanga raporo bavuga ko babwirije abantu miliyoni itaba mu Rwanda. Nimba ari miliyoni 70, nimba ari miliyoni zingahe zitaba mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo igihugu cyose cy'u Rwanda cyangwa mu gihugu cyose twavuga cyo Afurika ntabwo gifite izo miliyoni. Noneho batanga raporo iruta population, ubwoko bwose, abantu bose bari mu gihugu. Kubera iki? Barya babwirizwaga bagakizwa, nibo bongeraga kandi bagakizwa. Noneho ntibadafite sirete, badafite ukuri kuko bakijijwe. Niyo mpamvu umuntu ashobora gukizwa inshuro icumi nawe ukamutangira raporo inshuro icumi. Abantu benshi tuvuga ko bakijijwe ntibakijijwe. Kubera iki? Bagize icyokere cyangwa batangiye inzira yo gukizwa, uhita uvuga ko bakijijwe, urabemeza, ntiwabakurikirana, tuwakora follow up, ntiwamenya kuko imizi yabo yashinze muri Kristo, nabo baba yabigishwa, umuntu umurekera kumwigisha igihe nawe afite ubushobozi bwo guhindura undi. Ni ukuvuga ngo umwigishwa wa Yesu n'umeze gute? Ni umuntu ukurikira Yesu udakurikira umupastor. Ubu nyine abapastori bafite stress ivuga ngo abakristo bacu baragwa. Ariko umuntu watoje kuba umwigishwa ntabwo azavuga ngo ntagira stress, ntavuga ngo umukristo waje ngo azagwa, umukristo waje ngo wagiye gusubira inyuma. Kubera iki? Kuko wa mukristo yarakuze akubwira ngo agwe arimo arabyutsa abandi. Izo stress ufite z'uko abakristo bagwa, basubira mu bibi, bagasubira mu nzoga, bagasubira mu biki, nuko utabatoje kuba bigishwa, batahindutse kuba bigishwa. Ariko uwahinduye umwe kuba umwigishwa, nawe uhindura abandi. Muri bino bihe, mu bihe bikomeye, mu bihe hariho inzitane, mu bihe hariho za challenges na barriers na obstacles, abakristo barazirenga. Kuko itorero no guhindura abantu kuba bigishwa n'iby'umwuka birenze amategeko agaragara. Kuko ndashobora kwicara muri jardin yabugenewe kwicaramo abantu, kayicaramo ku wa mbere kugeza ku wa kabiri cyangwa imyaka ingahe, nibo mpindura umuntu umwe ntawe mbangamiye, nja mu kazi kanjye ku isaha yagenwe tugahura nawe, bwacyo ngahura n'undi batanu kabahindura kuba bigishwa. Yesu yahinduye cumi na babiri kuko Yesu yatoranyije icumi na babiri kuko atahamagaye 500. Yesu ntabwo yarimo akurura masi, yari akurura abantu benshi. Yari azi kuko inzira nziza yo kugira ngo ubuzima bwawe ubusangize cyangwa ubake ubusabane n'abandi ni ukugira itsinda rito. Uyu munsi wa none ukenewe itsinda ry'abantu batatu cyangwa babiri. Ufata umwanya wawe ukajya mu kazi kawe, mugashyiraho isaha ya saa kumi cyangwa amasaha abiri yo guhura aho muhurira hose, haba muri resitora mukagura icyo musangira, mugasangira icyayi, mukavuga ijambo ry'Imana, warangiza mugasohoka mugataha, mukabikora imyaka itatu, bakaba abantu bakuze nabo bahindura abandi. Nyuma y'imyaka itatu uzaba umaze guhindura ku rugero abantu 20. Abigishwa 20 bameze nkawe, batekereza nkawe, batekereza nkanjye. Ntabwo bafite, nta n'umunsi n'umwe nta kintu ntekereza ko kizatandukanya n'urukundo rwa Kristo, nta kintu ntekereza ko kizankura muri Kristo. Niyo hoza urupfu, niyo hoza ikivuye mu ijuru cyangwa ikivuye ku isi, nta kizantandukanya n'urukundo rwa Kristo. Nta munsi n'umwe nzihakana Yesu Kristo, ntabwo nta nzira irimo, nta kindi kintu nzizera usibye Yesu Kristo. Iyo umuntu yamaze kuba umwigishwa wa Yesu Kristo, ntakurikira umuntu, akurikira Yesu. Ikiranga umwigishwa wa Yesu ni ibintu bitatu: akurikira Yesu, ntakurikira abantu, ntakurikira inyubako, ntakurikira umuziki, ntakurikira indabyo, ntakurikiza ngo hano hantu ngo ni hafi, ntakurikiza ngo ibi n'ibi, akurikira Yesu. Yesu yaravuze ngo muze munkurikire. Icya kabiri, umwigishwa wa Yesu yemera guhindurwa asa na Yesu, adasa n'umuntu, adasa n'ibintu, asa na Yesu. Asa nande? Na Yesu. Yemera guhinduka buri munsi,
nukuvuga ngo nawe nibura umwigishwa wa Yesu, icyo ukora buri munsi ni uguhinduka usa nande na Yesu. Icya gatatu nuko nawe akora umurimo wo guhindura abantu, akora mission. Nimba nta mission ukora, nimba nta murimo ukora wicaye gusa, abantu bose b'indorerezi batagira icyo bakora mu murimo w'Imana, badahindura abandi kuba bigishwa, umwigishwa n'ushobora kubyara undi mwigishwa wa Yesu. Nimba utabikora nturiwe. Rero ntabwo ndi hano kugira ngo mbacireho iteka, ntabwo ndi hano kugira ngo mbabwire ngo twarananiwe, ahubwo tugaruke ibihe turimo bitugarure hehe, ukumenya ngo niki Yesu yadutegetse. Yesu yadutegetse guhindura abantu kuba bigishwa, ntiyadutegetse kugira abayoboke ba membre de l'eglise, ntiyadutegetse ngo tugire abakristo bacu cyangwa abayoboke bacu. Yesu yaradutegetse ngo duhindure abantu kuba bigishwa bo mu mahanga, kandi umara kubahindura abigishwa nabo bahindura abandi. Ture ku mwuka w'isi, umwuka wo kuwoninga abantu, kugira abantu abawe. Aho ni intama za Kristo, ni intama za Kristo, ni wowe wabacunguye, nawe turabahindurira gusa, nawe bana gusa natwe. Noneho iyo bagiye barahindutse kuba bigishwa, bazahindura abandi buri mukomeze. Nta muntu uzahagarara imbere y'abayoboke be ngo dore ngabo nazanye. Wewe uzabazwa ngo ese wakoze umurimo nk'uko usabwa, warabwirije, umaze kubwiriza, uhindura abantu kuba bigishwa, abantu barakura. Nico gusa inyubako ibonetse, Imana ishimwe. Kandi Imana ifite ubushobozi bwo kuzana inyubako tukubaka n'imitamenwa, Imana ifite ubwo bushobozi. Ariko nicyo cyibanze cyangwa icyibanze ni uguhindura abantu kuba bigishwa. Ndatera ingabo mu bitugu abashumba, ntimubone ibi bintu, ibyo tunyuramo byo kubura amafaranga y'ivugabutumwa y'ibindi bikorwa byose, mutekereze ko ari ishano ryaguye. Ni ukugira ngo tugaruke muri Matayo, nahawe ubutware bwose bwo mu isi n'ubwo mu ijuru, mugende muhindura abantu, muhindura abantu. Yesu wamaze imyaka itatu ahindura batatu, ahindura 12, imyaka itatu. Nawe muri imyaka itatu wahinduye bangahe? Wewe uri muri abari ibihumbi, ariko si ibyo bihumbi, ni abigishwa. Nimba ari abigishwa, kuki ufite ubwoba ko bagwa kubera ko bataja guterana, kubera ko ufite ubwoba? Yesu we ntiyabasigiye n'igisharagati, yabasize mu isi, aravuga ngo nimugende muhindure. Kuki Yesu atabasigiye katedrali? Kuki Yesu atabasigiye imitamero ikomeye? Abasigira gusa kubahindura, aravuga ngo namwe nimugende muhindure. Ntabwo ndi kuvuga gutya kugira ngo mvuge ngo twirengagize ko inyubako igomba kubaho, cyangwa igihe ubonye uburyo bureke kuyubaka. Ntabwo ariko ndi kuvuga, ntabwo mvuga ngo abantu ngo bagende bave mu nyubako ngo baje gusengera mu bihuru, baje gusengera mu mazu. Oya, guhindura umuntu kuba mwigishwa ntibisaba n'uko uri mu nzu. Niyo wakwicara ku rubaraza ukaza muhagurira ku rubaraza rwawe, niyo mwahurira muri resitora mukaba abakiriya ariko kandi mukanaganira, niyo mwahindura mu busitani bwabwe n'ahantu bicara mu murye n'ahandi, aho hose wahindura abantu kuba bigishwa. Nta bwoba dufite, mureke za stresi z'amafaranga, kuko amafaranga arashigikira ariko si yo y'ibanze. Ibisabwa byose twarabihawe. Niba ushaka ubundi bushobozi cyangwa ushaka ko twagufasha kugira ngo uhindure abantu kuba bigishwa, biroroshe. Abantu bahinduye isi ntibari barize amashuri menshi, abantu bahinduye isi ubukristo buriho ba Petero banditse ibitabo twiga buri munsi no muri teoloji, ntabwo n'umunsi n'umwe bari bafite za PhD n'ibindi ngo barasobanutse bazi psychology babanye na Yesu abahindura kuba bigishwa. Urasabwa gusa kuba umwigishwa kugira ngo uhindure abandi. Urasabwa gukora nk'uko Yesu yakoraga. Yesu yabikoraga gute? Niyo audio izakurikira, video izakurikira. Imana ibahe umugisha kandi turabakunda. Amen.